uyu munsi ndakurya mane ndakurya abantu barebare ndabizimi ntabyenge ntabyenge mugira uyu munsi ndakuvisha imyuna ongera ukine wowe nge nakubwiye ndakuvisha imyuna uyu munsi ntabwo mane nubu ninahereka re nkurya ahubwo reka kandi ukuntu najya gusura umuvandimwe ndagaruka twongere dukine Salama, man, amagorane najyaga nyumva kera bayavuga kuri za radio BBC ariko ntabwo nyaze. Najyaga nyumva no kuri radio FM. Nyine amagorane nta bumenyi buhagije mifite hope ariko ukuntu mbizi. Ni hahandi umuntu ashobora kuvuga ibintu bigoranye ku buryo undi atabisubiramo adafite mukanwa habangutse. Nk'ibi hose ubwo muru. Uzi urugero naguha. Reba nka kwa kundi bavugaga ngo Karisa rushasijwe cyangwa akavuga ngo imbogira ari shimbogi imbere y'ingoro y'umwana ibyo ngibyo uri kubyumva ibyo ngibyo nabishobora nko kwasa ikivo ibyo mvu ukuntu babivugaho baravuga ngo Karisa rushasijwe cyangwa imbogira ari shingorogoro y'umwana Man, urabyishe ntago ari gucyo babivuga. Umva ukuntu babivuga. Baravuga ngo imbogira ari shimbogi imbere y'ingoro y'umwana. Cyangwa se bakavuga ngo Karisa rushasijwe. Ese man, hari ibyo bintu hari ishuri babyigamo? Ewe ndagaza. Ariko kere tubivuze gutya. Ati Karisa arusha nyina ijwi. Numva atari byo byoroshye. Ibi byose wabigize intambara. Man, ibi bintu nta hantu na byiza cyangwa ngo habe harantu babinyigishije kandi nta nubwo ari no kubigira intambara rero ahubwo bino bintu ni rwo rurimi rw'ikinyarwanda rwuzuye aha ha ibyo ntabwo nabyishoborera ma yize abize kera